Allo? Ah, yes, kirimo Ifeza. Aha, mbo reba hamwe kuri uriya muhanda munini uri principal, hari agahanda gasa n'agashamitseho. Yes. Noneho kazamukiremo, urahita umbona. Hari ahantu ndi, hari agahuru kabisa, hari ibyatsi byinshi nyine, urahita umbona, banguka. Sawa. Ndabona ukeye. Ibisanzwe. Ase uri tayari koko kunkorera akazi neza? Ndi tayari, akazi ndagakora neza. Mu by'ukuri nyine mbyize ukuri, uri tayari kunkorera akazi neza? Ndi tayari gukora akazi kawe Umva rero, neza. none utumvikana, ngiye kwinjiza mu kazi none aha ngaha. Yego. Nta bintu bya burage, ugomba guhora uri serious mu kazi, nta bintu byo gusamara. Niba uzi neza ko ugiye mu kazi, kora akazi neza nk'uko bikugomba, ubundi kabisa urebe ngo uratera imbere igihe gito cyane. Wowe uraje uba umuherwe nugakora neza. Ariko twumvikana, ariko mbere na mbere mu bintu byose, ikintu cya mbere ugomba gukora, ugomba gukavaringa kabisa ku buryo aka agaciro k'ibikorwa k'iyi mari urimo karahenze, birahenze cyane. Aka gaciro rero ugomba kugashyigikira. Ubu tubyumvikane neza, ugiye gukora diyama, uzi ko ugiye gutwara diyama ubundi. Yeah, ubundi ndayitwara. Manza umbwize ukuri, tuvugishe ukuri, ubu urabona urashobora gutwara diyama? Umva, akazi ndagashobora neza boss, nta kibazo mfite rwose, ndagashobora. Mbo okay, ntacyo bitwaye, urumva ntacyo bitwaye. Noneho reka nguhereze diyama. Se ubu nuyitwaramo hano ntibayitwara? Wapi, nawe itwara. Yes, umva dore rero ukuntu ubundi umuntu utwaye imari nta nubwo agenda yirya, uba ugomba guhora uri smart, kuko nanjye iyo nkatwaye buriya ngenda ndi umuntu usanzwe, ntabwo mba nshaka kugira ngo ugaragare nk'umuntu ufite amafaranga, kuko hari isura ushobora kugaragaramo bagahita bakwambura. Rero ugomba kugenda, binabaye byiza njye ntanakubona uri gusa nabi, kugira ngo imari yanjye uyigezeyo neza hatagize umuntu n'umwe uraba ku kintu ufite. Turi kugendana? Yego. Urayibona? Yego, ndayibona. Banza yirebe neza, iyi ngiyi urayibona? Yego. Urayibona neza, ngira ngo uri kuyireba. Ugiye kuzanamo 350,000,000. Miliyoni zingahe? 350. Ndahakira. Ubu uzi ahantu ugiye kujya? Ugiye kujya kwa Gafishi. Yego. Umukire Gafishi, ni umuherwe, ngira ngo uramuzi. Ndaza kugukonegita nawe, ngiye kubimubwira ko uje ahita kwishyura, hanyuma amafaranga mu gihe gito mbe nabanje kuyabona he? Kuri banki. Yes. Konti yawe. Yes. Tangira akazi neza, ugakavaringa neza. Igo boss, rwose ndagatangira neza, ndahatwika. Ah, umva nkubwire rero sha, ngaho umva reka nkureke, komeza ugende ujye mu kazi. Ariko Yego, akazi nakagiyemo. Sawa, bye, genda ujye mu kazi. Nta mukobwa koko ubu akazi kanjye azagashobora. Noneho hari ibimenyetso ari gukora, mana nyagasani, biri kuncumuza fresh. Ubu se koko mana nzamugenze neza? Mbega umukobwa! Oya, ntacyo, wenda azagashobora, kuko mbona ari kuzana ibintu bisa naho binjyana ari iby'ingeso mbi, kandi biriya bintu simbikunda. Oya, ntacyo, umva kanjye mu zindi deal kabisa, nawe si umwana, araza kubikora neza. Njye mu zindi deal. Gafishi, bimeze bite? Soso ishiraga. Ndabona projet hano iri kugenda kabisa. Cya ibintu ni fresh kabisa nyine, Imana igenda ibikora neza. Akanyubako wagatangiye ryari? Sawa cyane. Nagatakijwe ubundi nta n'iminsi, ni nk'icyumweru kimwe cyonyine gishize. Ndabona kameze neza, ariko mukangurwe nka projet y'amafaranga. Kureba nyine kazuzura kampagaze 600,000,000. 600? 600,000,000. Ariko ahantu ni heza. Aha ni mu miturire. Ureba ahantu hose kabisa. Ahubwo reka nkubwire, ugomba kugura ikibanza nawe kiriya cyegereye. Aha ntabwo urahamenye. Gusa ariko njyewe ntabwo ari aho gutura, urabizi, njyewe ni business. Aha ngaha ubu iyi ngiyi ngomba kuyuzuza impagaze 1,500,000,000. Okay, aka gataje n'ukuzura kazaba kameze neza. Kameze neza, urabona ko warayibonye. Reka narakureba. Dore ko iriya imanitse hariya. Imanitse mo hariya. Ariko ndabona biri kugenda biza. Sha, ibintu ni fresh kabisa, sinzi Nanjye biri impamvu. kuza, nari navuye muri business, ariko mbona nakoze gahunda y'urugendo cyane, ndi kurusha amafaranga biri kuza nta kibazo. Ubona nawe ibintu biri kugenda neza. Ibi rwose birahagije. Ibintu ni so cyane, ndayishimira. Ubura muri business wasanga iyi nzu ari iyawe. Ni iyanjye, urabizi. Mumeze mute? Ni akanjye. Yewe, yakosa w'amazu ufite ni menshi, ni ukuri wakize ukiri umwana mu Ase kuki abantu mwese muhora mumbwira iryo jambo? Njyewe nibaza ikintu abantu mumbwira ngo urabona ngo wakize ukiri umwana. Wakize ukiri umwana, ibintu ufite na n'imyaka ufite ntabwo bijyanye. Cyangwa wayo usanga ujya hepfo iri kuzimu. Ayo, kandi kutizera kwanyu niko gutuma rwose mutabona, niko gutuma mutabona ibintu. Ubundi rikakubwira Imana itanga ibintu, Imana urayizera ikaguha ibintu. Nyabingi se yakumarira icyo uretse kugushyira mu kangaratete gusa? Ibyo bifite ariko si ibyawe. Imana nyine hari ukuntu iba yarabigenje, ikavuga ati mwana wanjye nawe akiye, ariko nta nubwo ari byinshi, njye mbabona wenda ari nk'agafondasiyo. Yewe, amazu ufite hakurya iriya, ayandi ruguru iriya, ayandi hafi. Reba n'inyubako noneho zabonewe nyine etaje. Yego, ku Mana yanjye, habora nabuze. Narabuze cyane kandi gushakisha kugira ngo naza nshake ndebe ko nanjye nagira filime kugira ngo nanjye bose babakire busanzwe yarampaye rwose ndamwitaye. Yaragushatse kugura kuri magana twa kangahe? Okay, ndabyibutse. Wareka tukavuganaho gatoya? Nta kibazo. Tukavuganaho gatoya. Umwanya wo kubona ntabwo byoroshye. Yewe, ntabwo byoroshye byo kubera impapuro uba ufite, ibintu uba ufite ni byinshi. Nkunda kuba bize cyane, Ntabwo ariko- nakurenganya kuri, ntabwo nakurenganya pe. None agashiraniro usigaye unambara neza cyane, uri mu babosi b'inama. Ese ubu nambaye neza se? Cyane cyane. Ngiye gukora Ikote rwose congo byatari. Ubu nambaye neza. Ah, kare kare kare, sigomba mbona ari ibisanzwe. Rero ndi kwibuka amasaha yafashe. Ndabibona. Ubuse reba cyagiye nakubwiye ngo dupange duhure, hari akantu nashaka kukubwira nyine kugiraho inama. Padiri rwose. Ah, padiri. Kandi n'inshuti yawe. Padiri turi inshuti cyane pe, mba ni inshuti yanjye. Inshuti yawe. Gusa ariko nyine wapi kabisa, ntabwo nawe bari bize. Buriya n'amasengesho atuma umuntu aba bize, ni amasengesho atuma umuntu aba bize. Nyine wari inshuti yawe, urabona umva, reba abasore bose narabanze bina ahangaha bahehe bose, ushaka kuvugana padiri rwose. Urabizi twanye dukundana tuvuga cyangwa tukiri n'abana. Usibye ko naje ngasanga yabaye padiri nyine, mvuye iyo hanze. Ariko rero muri inshuti ntabwo wabingiramo koko ukamba. Ese ubu ni abagabo ubundi mukunda iki? Ubundi reka nkubwire rero ikintu kizagufasha, padiri. Ariko rero si ubundi wamuretse ukarongorwa n'abandi basore Oya. batari padiri? Padiri ni ukuri mbona ariwe muntu wa mbere. Uramukunda ko numva umeze nk'umuntu wakunze urudashoboka koko? Aho uzi gukunda padiri biragoye cyane, kuko mbese ni nko kwifuza kuguruka, kumera amababa. Urabizi, reba nk'iri kote nyine, ukamera amababa ukajya mu kirere ukaguruka, ukumva uri buguruke, ukumva ushaka kuzaguruka kandi bitari bushoboke. Ushiraniro nawe uri gukina comedy, usurana turi gukina comedy. Oya, Nyine icyo nashakaga, wowe mfasha uburyo wamungezaho nk'umuntu inshuti yawe, kandi wowe uri n'umugabo none ukaba muri n'umusore, wowe umuganiriye ati rwose kibi aragukunda kubera iki utabivamo yabyumva. Bo kibere nka rero sasa reka mugire inama. Numva ngiye gukora icyaha, ariko umwana imbabarire. Icyaha si icyaha, ni igiki? Ni umuntu ugiye kwica. Ngiye kuguha inzira y'ukuntu padiri uzamuzana. Nkurikije ukuntu kera mwakundanaga, najyaga mbabona nkabona Neza. hari utuntu. Bibinyibutsa, mbabarira, ndashaka iyo siko tuyijyana. Noneho nababona nk'ahantu mbega urukundo ruryoshye we! Padiri ibyo mwarakundana. Sha byatari, wabona niyo mpamvu nazinutswe n'abasore. Nyine Imana yamukurushijeho imbaraga, imushyira mu murimo wayo. Oya, nta kibazo, njye mbwira ukuntu namuvana Ariko mu gipangu, ntacyo. akandongora nkaba umugore we, ariko Urumva ushaka kurongorwa na Ushaka padiri? kurongorwa noneho. N'umugabo wanyuze no mu masengero. None se namwe ko muri abaherwe se n'abandi? Najya ukora ukuntu iyo duhuye ntitwatandukana ntamwenyura, cyangwa iyo nsetse nabyo birakunezeza. Oya, mbwira ibyo turiho, ariko wizana comedy zawe. Mbwira ni ukuri shema. Namugira inama rero sasa. Ubundi abagabo hari ikintu dukunda, abagabo dukunda customer care, kandi abantu b'igitsina gore ni abantu baturangaza, kuko bo imbaraga bakoresha kugira ngo batubone ziroroshye cyane, ariko twebwe iyo tugira ngo tuzikoreshe kugira ngo tubabone biraduhenda cyane. Mwebwe biraborohera. Nakora iki rero sasa? Oya, none se padiri yagira imbaraga akarusha Samusoni? Oya. Wigeze wumva amateka ya Samusoni? Urabona nk'iyi étage yanjye, urayibona ino étage yanjye? Bireba. Urabona ukuntu ingana? Samusoni yayigiyeho. Do. Iyo tubona. Yigiyeho arayiterura kubw'imbaraga z'Imana, ayitereka hasi, ariko Arayijugunya. Arayibirindura. Arasenya. Ariko umukobwa wana utanafite n'ibiro 200 yamukuyemo neza neza. Ni Delila. Uzasome neza uzabumenya, nawe ndakagukumbuje, uzasome neza uzabumenya. Ariko reka nkubwire ikintu ugiye gukora: ambara imyenda iri sexy wana, ukuremo ayo mapantaro. Oya, nanone ako se, ariko se shiraniro, ubu ngubu njye nambaye utuntu twa mini, kandi gusa ko abapadiri ari abantu biyubashye, yahita abona nk'itaye, ahubwo nakambara ibirenge. Reka da, hari ikintu ugomba gukora wowe ubwawe. Ikintu cya mbere ugomba gukora, vanamo ibintu byo kuvuga ngo ndambara ngo amakanzu ngo maremare. Mwese n'ubundi nuba nugenda wambaye gutya azagutandukanyiriza he n'amaso ye? Oya, nzambara ikanzu wenda ubu n'ipantaro kuko nari ndi mu kazi. No, kwanza imyenda irenze hano tuhangaha, wenda iyo myenda ni iri hasi yayo, ntishobora gukurura igitsina gore. Ugomba kwambara imyenda iri sexy kabisa, byonyine yajya anakubona. Najya nigira gutya kumva ni sawa. Bwana yeye, ibyo ngibyo kabisa, uzi ko ubikoze nkatwarwa. Oya, ariko nawe ndababaye. Ugize gutya nanjye mbona ngendaniye, kurabibonye. Ndababaye, ntabwo ni neza rero uri kunyendera comedy. Oya, ntabwo ari comedy. Numara kwambara, wewe wumva inama ndaguha, ni kuko ni umuntu w'igitsina gabo, ndakubwira ibintu byambaho njyewe uramutse ubikoze ibyo bintu. None se ashatse akanyifuza, wenda najya kumusura, wenda nabipanze, yahita kivamo neza igipadiri? Umva nkubwire, nta n'igihe cyashira. Weho cyakora Yahita ajya muri moto. Ahubwo ngiye kuzabigufashamo tubidiringe njyewe Wowe nawe. Ahubwo genda noneho muganire, sibyo? Wowe ntabwo yabona gutinya. Oya, turaganira njye, turaganira kenshi. Rero nyine mbese ubaza se umukobwa wambaye akantu kagira hano yagukurura? Reka Dawudi. Ariko usambwiye ko ari Oya, igihe. njye ndabizi, reka da, umva njye ibyo ntibizi cyane, ahubwo we kubahiriza inama zanjye, umenye ngo urajya kwanza n'uyu mupira ntabwo uri sexy, nyine ugomba kwambara utwenda tw'abantu bafite gahunda yo kugira iyi wowe uri mu myenda nta no kukugira inama, kwanza ndanabiretse, nta n'inama Oya, mugira. Reka inama zawe, reka ngiye kuzitekerezaho. Oya, nta byo kuzitekereza, njye nta n'undi mwanya nzaguha niba ungejejeho ikibazo ufite, kuko urabizi njye mba ndi busy, mpora ndi busy, nta mwanya. Nzaguhamagara nkubwire uko bimeze. Wowe genda ubanze ukore ibyo bintu, nurangiza indi misi biyindekere abantu, n'ubundi akwiye kuva mu gipadiri tukajya twiganirira, dore. Akaba umugabo ni ukuri, nanjye nkaba ni ukuri Iyo nanjye akakubyaza n'abana kabisa. Nkajya narara nipfumbase, ni ukuri, reba imyaka ndi. Kandi waranarahiye ngo ntabwo ngo nawe ni umugabo wakurongora. Inama zawe reka ngende nzikurikize. Bo sawa, nanjye nari nkiganira hano n'uyu. Ganira n'umunyamafaranga mwene wanyu sawa. ko mwakize se. Ubwo nyine ntari gahunda yawe ni ukuyubahiriza. Sawa sawa. Gafishi, bimeze bite? None wakerewe ariko. Nyine uriya mukobwa iribagiza yansabaga inama, ariko ntabwo wagenda utayihaye umuntu. Ah, kibera inka se wa muntu. Kibera inka. Kugira ngo Kibera inka rwose. Iribagiza. Kibera inka rwose. Uriya mukobwa kibera inka. Ariko ashaka kuba yaragutwaye umutima nawe, ko nzi ko ari uwa padirira. Ah, njyewe ntabwo yarwaje, ahubwo kuko yahereye yantwara umutima. Hari ukuntu abantu nk'abagabo bakunda gushurashura. Yumva mubwire nyine, n'ubu urabizi, hari ukuntu ugira gutya ukiyeranja wateka rero ko nanjye hari uko nakwigenza, ariko ntawape sha, wape kabisa uriya Urumva mukobwa. Bisaba ngo urebe umwana w'ahantu hakomeye. Man, none reka twurire imodoka tugende, ubwo Reka ibindi tugende dore ibindi fresh tuzagaruka. nabonye imeze Gusa neza nyine iriya zahabu nyine umunsi yakugezeho. Kugira Jimmy vuba, Feza. ubikore vuba. Jimmy Feza ngiye kumubwira. Ubikore vuba abakiriya. Jimmy Feza, ariko waramubonye? Naramubonye. Njye Bisa. mva njyewe. Buriya nutamwohereza nta wundi mukobwa nzemera rwose. Muri business yarabwiye karashoboye, noneho akwereka terimi yakoresheje nyakakazi. Bana nyagasani, umva se. Ubu si icyo kora, reka nkubwire, nzabikubwira duhuye turi Wowe kuganira. uzaba uzamunyohereza se kandi urabizi, si ushaka amafaranga se? Shaye wana, Uba ushaka kabisa. amafaranga rero, ohereza umukobwa uri Uriya mukobwa fresh. muri business Urabizi arashoboye, ko nanjye barabikora neza ntabwo fresh. amafaranga yanjye nayarekurira abantu ba Afurika, umukobwa umuntu nanjye mbona. Aya, Messi ko atari ikiguzi cyo kugura umukobwa. Ariko urumva ko nyine umuntu uzanira Gusa no mu kazi serivisi nyine. nziza, ukeye, umeze neza, Ewa, amafaranga aba yatuvuye. tubure n'imodoka, man, tugenda. Sawa sawa.